maze kuzifunga bituma umujyi wa Goma uhora mu bibazo bitoroshye. Ibyo rero bikaba byatumye babwira bati ingabo z'Abarundi muhawe iyi misiyo. Ibyo uyu munsi turi tariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka ni 2024, aho tugiye kubagezaho amakuru yacu, amakuru tuba twasesenguye cyangwa se tuba twacukumbuye ari kuvugwa mu burasirazuba bwa Kongo, ahari kubera imirwano ya yindi iyo bita ngo ni imirwano ya kasamutwe, aho M23 irimo iragenda ikoresha imyambi, ikoresha udufuni, ikoresha udushoka, ikoresha buri kintu cyose gishoboka kugira ngo noneho yereke FRDC ko nta mikino ifite. Reka rero nakire mugenzi wanjye kugira ngo noneho twinjirane muri aya makuru mu bice bitandukanye turi buze kuza kubagezaho mu ngingo z'amakuru turi buze kuza kubabwira. Wiriwe kandi mwiriwe inanga hayi wacu mu burasirazuba bwa Kongo. Turashimana ibintu n'uburyohe rwose, turi amahoro. Ubungubu dufite umutekano, dufite agahenge kubera intare za Sarambwe n'umuhati wazo rwose twiwe neza. Tukaba dusuje n'abandi bari hirya n'ino rwose bakomere cyane. Reka mbwire rero abakunzi bacu wa makuru tugiye kuganiraho ko tugiye kwinjira mu makuru Kanyabayonga, niho turi banze kwinjira. Turaza kugera Kanyabayonga, nituva Kanyabayonga turaza kureba uko Abarundi bakomeje kwikusanya kugira ngo noneho barebe ko bafungura umuhanda wa Sake Minova, dore ko bamaze guhabwa misiyo yuko byanze bikunze niba batakuyemo uyu mu inzira ya Sake Minova. Tubibutse ko inzira zose zigera kuri 3 M23 yarazifunze, imaze kuzifunga bituma umujyi wa Goma uhora mu bibazo bitoroshye. Ibyo rero bikaba byatumye babwira bati ingabo z'Abarundi muhawe iyi misiyo. Ibyo rero akaba ari byo tuza kurebaho uko byifashe, hanyuma turaza kuza kugera neza mu mujyi wa Goma turebe uko byifashe, ndetse nitwabura kugenda tutarebye aho bita mu kibaya cy'urupfu, nabwo turaza kuza gucisha amaso turebe niba hari ibyabaye cyangwa se hari intambara yababa, cyangwa ni wenda niba hari isasu ryahavuze. Reka rero nakire mugenzi wanjye atujyane neza muri Kanyabayonga, twinjiremo neza etape par etape cyangwa se ikirenge ku kindi na M23. Murakoze studio. Hano mu burasirazuba bwa Congo intambara ikomeje guca ibintu, wa muntu we ikomeze kuba kasamutwe nkuko Inyaruka TV yayise operation ya kasamutwe ya Kanyabayonga. Yabaye Kanyabayonga rwose, yabaye kasamutwe rwose, byakomeye cyane. Rero ahangaha saa kumi n'imwe zejo ku tariki 19 tubavugaho tu neza, habaye intambara ikomeye cyane. Intambara yahuje ku ruhande rwa M23 ndetse na SADC n'Abarundi na Wazalendo na FRDC ndetse n'abawagina ndetse na FDLR bihari na FDLR. FDLR ntijya yiburira, FDLR rwose ntijya yiburira ko za ntambara. FDLR murabizi kuri kurwana umuhenerezo, kandi ikaba yarashyizwe ku ibere ikarwana umuhenerezo kugira ngo atazayikura mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. So rero intambara ikaba yatangiye, nuvuga ngo habaye gusheringa gukomeye cyane ku ruhande rwa Wazalendo bambe, ku ruhande rwa FRDC habaho gusheringa, ku ruhande rwa Wagner habaho gusheringa, ku ruhande rwa Black Water bose basheringaga M23. Rero M23 nayo ntabwo yifumba se, wa muntu uzi ko igihe cy'urutumwa twudukoreye rwose twinshi cyane, ahangaha yagiye zambura za sheringaga zose yahita zifata irazitwika, hatwitswe ibifaru bitatu, hatwika n'imbunda ebyiri za BM tayari aba FRDC ibikitse inkokora ibikubise amabere hasi, ndetse ahangaha ku imirwano yabaye za M23 ikaba yanyuze ahantu bita ku bagarde, izamuka ku mashuri iragenda ngo gasozi kari hejuru cyane ngo gakunda kubaho isovu. Isovu bahinga isovu, wa muntu abantu bazi isovu nanwo bayikandagiyemo turabasuje rwose
Sofu wanyiraga mika kwica mu birenge kera abantu Eh. bakigendesha ibirenge baba muntu abantu bishwe n'isofu turabasuje nanga abantu babaye mu nzu isakajwe n'isofu wa muntu we yari inzu imeze neza rero ko aka gasozi mu hagana ku mashuri ahantu ku gasozi mu gahinze isofu ni he mu ventura yakoreye amajyambo ariko ahantu tuhitondere neza emu ventura ikaba yari ifite sinyare yuko hari abantu bari buze ko n'ubundi kuza kwireportinga banyuze muri emu ventura ndetse emu ventura ijya kubatangira kugira ngo bagaragare ko bafashwe amatekwa nangwa se bafashe rwa mikono iyo sisiteme abantu bari muri FRDC bari kugenda bakoresha kugira ngo abasigayeho bitabagiraho ingaruka aha rero kuko aha ngaha rero ku mashuri ku gasozi kari isovu cyane iyi repoti inzo bita koronel bita bita kitivito Kivito uwo nawe ni koroneli Kitivito koroneli Kitivito Kitivito bose irepotinze n'abasirikare be ijana urumva bose ni ukubabara urumva mbega urumva abasirikare ni hafi kampani yose ya Iyi ntambara rero irimo amacenga iyi ntambara irimo amacenga irimo ibintu utamenya by'udukorosinga ukuntu urumva ko bamwe bari kuza kurwana abandi bashaka kwinjira mu ntara za Sarambwe ndetse uko itifite akaba yahise asobanura ngo ntabwo yakorana na leta y'abicanyi leta ikorana na FDLR leta ikorana na wazalendo ngo iyo ntara itarimo ntabwo yakorana na leta igira ivangura na se tribalisme ati ntabwo yabasha kwihanganira uwo mubabaro n'abaturage b'abanyekongo bakomeze kumererwa amaraso wibuka ko ADF nayo irimo biriya bice hafi aho ngaho ati rero ntabwo nabasha gukorana n'abangaba babicanye rwose niyo mpamvu ngo yamenye ukuri agasanga intare za Sarangwe wa muntu we ubu ngubu rwose nawe akaba tayari yagiboninze Sarangwe boys ni ukuvuga ngo nubo akimara kumva kuko turabizi neza ko MM23 ifite ubutasi karuhariwe uyu mugabo yabamaze kumenya ko ari buze kuza kwireportinga hanyuma baza kumusanganira mu rwego rwo kugira ngo berekane ko yaba yafashwe urwa mikono cyane rero se urumva ko ahangaha bo MV3 yahise yumva ko bumva ko bafitanye sinyari wenda ukuntu nkanyaruka TV twamenya aho yari ari uyu ngo yari ari haruguru y'aho bita ku bagaride ku mashuri ngo niho yari ari kuko ako gasozi bahinga isovu rero MV3 irakonsinga ijya kubashya inyuma noneho kuko bari bazi ko FDC kuko yari izi ko koronel atari bwire potinga n'abo basirikare ngo bajya kuri side imwe ngo bajya gukata nka MV3 kumbe agiye kumenya ukuri agiye kubatizwa uyisangira intare za Sarambwe wowe nguwo koronel bita kitivito rwose n'abasirikare ijana rwose n'intwazangabo z'ijana akaba tayari yabaye Sarambwe boys kitivito rwose rero rwose reka mushimire nge rwose nkanyaruka TV tumubwire ati rwose avuye ubuzima agiye ibuntu nagenda ajye kurwanira rega buriya hari ibintu ngewe binatera ubwoba kumva ngo uri koroneri Kitivito uri muri Wazalendo uri koroneri runaka uri koroneri mu uri koroneri umeze ute asigaye iwanyu barabasahura mushiki wawe yafashwe ku ngufu iwanyu barabahiga bukware uri koroneri bikize aho utakagombye kugenda ukavuga uti ngiye kubarwanirira rega no muri FRDC nangwa se barabayobozi ba FRDC nabo se bamaze kumenya icyo muventi rwanira ahubwo urinda kuri gukopfora kuko baba kumutaringa baramutse babimenye tayari guta mu mbuto nangwa kawe kaba kashobotse rero niyo mpamvu abenshi niyo baje ku rugamba n'igihe bisabira kuza ku rugamba kugira ngo barebe uko bakwinjira mu ntare za Sarambwe kuko niyo bari yo hirya ntabwo bamerewe neza baravangurwa bakagira ibindi bibazo byose ariko twavuga ko uyu koroneli ntabwo ariwe ari muri bandi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ahubwo Kitivito ni koroneli rwose wamenye ukuri akaba yaciye inzira nziza cyane akaba yitandukanyije n'ikibi rero aha atakanya abayonga wa muntu intambara yakomeje kuhabera cyane ikomeye cyane aho bita butalongola aha ngaha niho MV3 yari ikabye n'abasirikare benshi twakwibutsa ko butarongora hano butamutse tayari Kanyabayonga ni imisozi ikikije Kanyabayonga ngo Kanyabayonga usa nkaho isize inyuma ureba wabita za Kaina ureba wabita za Kikovu so ni ukuvuga rero ngo aha ngaha aho bita Kikovu MV3 yahatwikiye ibifaru rwose ibifaru bibiri aho hamwe n'imbunda ya BM BM 12 wa muntu we nkanyaruka TV tuzafata
turi gutegura neza kugira ngo tujye tubasobanurira imbunda ya BM 23 MMOZA SADC nangwa se FARDC ikomeza kugenda ikoresha, tuzasobanura kuzayibasobanurira imva n'imvano yayo n'uko irasa n'uko ikomeye n'igituma FARDC ikomeza kuyitabaza cyane, kuko n'imbunda kabuhariwe ariko ahangaha wa muntu we MV tabashe kwitwika ndetse yabirukankana ibagezaho bitazakaina, ndetse hakaba hari kutukira ukaina n'ubundi muri Rwindi ntuza FARDC yashyize kuzuka M23 hari abasirikare b'abakomando babari za bicumbi bakoresheje amato akomeye cyane, wibuke ko M23 yamaze kuhageza amato yango irahakontorora cyane, nabonye abasore rwose babyina intsinzi ngo haba n'isamaki nziza cyane ire yakukura na bugari nyaboneka dusuje abantu bari bugari n'isamaki rwose bakaba barariye neza rwose agasamaki rwose ndabizi ko abenshi kabagwa neza kuko ntabwo kabarwa mu nyama, kuko inyama buriya nizitukura rero ahangaha hakaba hari abasirikare bajemo n'amato akomeye cyane baje kwintervana, kuko ahangaha naho habera intambara y'akasamutwe kuko FARDC yashatse kubaturuka inyuma n'ibikoresho ko hari hagizwe n'amashyamba, ariko wa muntu we ahangaha ntago intare zasanga zigize ziva mu byimbo ahubwo zabakubise zibasubizayo bw'intambara yaberekanye abayonga. Hanyuma TV tuzakomeza kugenda tuyikurikirana uko bukeye n'uko bwije, kuko Kanyabayonga nta munsi w'ubusa ibintu biguhinduka isaha ku isaha umunota ku munota. Oya, nta munsi w'ubusa kuko ibigaragara amaze no kugera uduce twinshi M23 yagiye ifata nyuma yuko ifate za Cyagara, za Kabasha, za Burindi, za Mirangi, noneho ubu ngubu hakaba haragiyeho Butarongora, Kasukura, akiri izina ryari ryari na nshimisha kuvuga ngo Kasukura na Muriyanga Muriyanga urumva rero ni amazina adasanzwe, ubu noneho hagezweho bita ngo ni Buretwa, ari n'akandi gace numvishe bavuga ngo nako M23 yagakandagiyemo neza ngo bwita Buhira, ahangaha ngo naho habaye ibiripfuko bayita Buhira Buhira ngahora ngenda mvuga mu rundi rurimi ngo ni Buhira, wari uvuga ikinyarwanda bayita Buhira Buhira, ariko ubundi hari abariba n'ubujura umuntu niba bavuga ngo Buhira undi akavuga ngo ni Buhira urumva ni ikinyarwanda ni ugushishura ni ikinyarwanda mu buryo kwanga ikinyarwanda, ariko iyo ugera inyanya zose usanga n'ubundi ari abanyarwanda kuko iriya ya Ketuwari n'ubundi yari iy'abanyarwanda kuva kera batarakirwaho imipaka, so rero bakagenda bahinduraho buhoro buhoro mu buryo mwese nk'aho ujya wumva ngo za Gishishe ni Gishishe ahantu hari hameze neza ukumva, mbese ni ukuvuga ngo amazina ari hariya yose amenshi ni amanyarwanda kuko hahoze hayoborwa n'ubwami bw'u Rwanda. Oya, ibyo byo ni iby'ukuri kuko urumva kumva ngo Butarongora ntuza Kasusura wenda we nako Kasukura yuko biri ntabwo ari ikinyarwanda, ariko ahangaha ibigaragara M23 yakoze agashya, yakoze icyo bita gusukura rwose bidasanzwe, kuko urebye utu duce twose n'ubundi FARDC igerageza kureba ko yakwigarurira igera za operasiyo zitandukanye, ariko bikanga bagasanga intare za Sarambwe n'ubundi zitoroshye zihagaze bwuma ziteguye gukosora, bivuze ko rero byanze bikunze aka gace mu gihe bazaba bimaze kugera, kuko nka Buretwa naye niwe muri teritwari ya ariko ubundi ni muri teritwari ya Rubero rumva hariho ubugonoro kivugizwe n'amateritware, hariho Warikare, Beni, Rubero, Warikare, Masisi, Rutshuro, Goma. Ego. Urumva nene ariko nyaruka tube tuba twaranyarutse we abantu nyaboneka abantu baririmbye indirimbo rwose batuvuga ngo uno trezayi nesela tujurni nugardelo toujours féminité, Beni Rubero, Rutshuro, Goma, Warikare, Masisi, Kipromero, Noro, Kivu. Nyaboneka karanyuze. Tuba twaragiye dukurikirana amakuru hirya no hino, abana bari ku bizamini rwose bajye begera Nyaruka TV bazaba bumva na geografi nyayo tuba twarakandagiye rwose, kuko nabonye hari n'aba inkuru ari inkuru yagize ngo tuze kuvugaho abakunzi ba Nyaruka TV bafite kuri Nyaruka TV fans, nabonye bana igihe hari abamaze kuyitera imboni
yavugaga ko hari abanyeshuri bashaka kuzakora ibizamini kuri 24 z'ukwezi kwa gatandatu ariko batari kubona uko bajyayo bitewe n'uko habagize ute babafungiye, ariko byanze bikunze bari bari gusaba ubufasha basaba ko babatabariza kugira ngo bazabone uko bajya gukora ikizamini cya leta, ariko ibyanze bikunze intare za sarangwe zishobora kuba zumvije icyo cyifuzo cyabo bishobora kuzajya mu bikorwa hanyuma abanyeshuri bakaba bagira ute bajya ku bizamini. Reka turanabatanye buriya ubutumwa Nyaruka TV n'icyo tuba tugize abo banyeshuri rwose agace niko tutari twamenya, ariko ayo makuru twamaze kubona ko ari abanyeshuri bakagombye kuba baragiye gukora ibizamini ariko bakaba bari kuburumwa aho baca kugira ngo bakore ibizamini. Rero yego ni ukuvuga ngo Nyaruka TV rwose turi imboni y'abaturage kuko tubireho ku bwanyu, rero natwe iyo mpamvu dutanze intabaza kandi mu betoro rwose tuba tuzi kuri kurwanya abaturage, ntabwo rero yakwanga ko abana b'igihugu rwose batera imbere nangwa se bakora ibizamini bya leta kandi ari kirwanira nyaboneka, kuko tuzi ko mu betoro nta yindi radio yumva nta yindi itangazamakuru yumva ni Nyaruka TV, kuko Nyaruka TV ni ubukombe bwigendera wa muntu we. Niyo ni ubukombe bwigendera, nicyo gituma tubwira buri muntu wese gukora subscribe tugakora agakora share agakora like kugira ngo tureke inkuru yazikurikiranye, ndetse natwe icyo tuba dushizwe no kwinjira neza tukinjira, ariko twebwe buri yarige igihe kizagera benshi barakeka ko twebwe twatuzakomeza kuvuga ku makuru ya nuza ya yibibera muri Kongo, ntago ari kubera ko twifuza ko intambara ihoraho, ahubwo iramutse igabanyutse cyangwa sigashira twagenda tukareba n'ibindi tuvugaho. Isi ifite amakuru menshi, ariko icyo usabwa wowe ni ugukurikira kuri Nyaruka TV kugira ngo ujye uhore update, ujye uhore ufite inkuru za zindi atari zo kumviriza ku ruhande ngo bavuze cyangwa numvishe, oya, ahubwo kuri Nyaruka TV vayo wiyumvire, vayo wiyicare utuze ufate ikirahuri cy'amazi winywere maze utege amatwi wumve neza ukuntu Nyaruka TV bacengeye yagiye kugushakira amakuru mu bice bitandukanye. Reka dusezere ku bakunzi bacu, ucawe.